20. Buri muntu afite impano, ahubwo nuko impano zitandukanye. Mwihangane ntabwo ndi bubarambire, kuko hano hari byinshi biduteganyirijwe. Yaba ari n'uririmba muri korali, ni umuhanzi, ashobora kuba atazi kwandika ariko aririmba. Yaba ari na wa wundi udoda inkweto, ni umuhanzi, kuko abaza uburyo anyuze urudodo mu rukweto kandi wowe utashoboye. Na wa wundi ubaza. No mu buyobozi hari umuntu ushobora kujya mu buyobozi yarize za kaminuza, ariko kujya imbere y'abantu bikamunanira kuvuga, ariko utarize akabasha kuyobora. Kubera iki? Impano. Rero icyo nshaka kubabwira ni uko aba bana ni abacu, ni n'abahanga cyane. Njyewe bangezeho, umuyobozi wabo yangezeho arambwira ati ariko wadufasha iki? Muri iyi minsi maze iminsi mfite akazi kenshi, nshobora kuba nko mu byumweru 2 nzengurutse ngiye mu ntara nka 20 zigize u Rwanda. Uturere tugize u Rwanda. Nagerageje gukora ibishoboka byose, ndababwira nti rero mubikore gutya, mubikore gutya, mubikore gutya, nta kibazo, muhumure, muri kumwe n'ababyeyi banyu, muri kumwe, ni mu mudugudu, ni mu kagari, n'iki, nta kibazo, kuko nari namaze kubona ko bafite impano. Ikintu rero nabasaba, mumbabarire mumfashirize bano bana tubazamure. Hano ni hatoya, gerageze hanze nkasanga abantu bari. Ikindi kandi icyo nababwira ndi gukomozaho cyane kubafasha, hano ni hato, mureke ahubwo tubazamure, dusabe umuyobozi w'umudugudu, dusabe ubuyobozi bw'akagari badushakire izindi sare, kugeza ubwo tuzagera no ku buyobozi bw'umurenge ndetse no ku karere, tunazamuke tugere hejuru no ku ntara. Sibyo? Murabinyemereye? Ngiye kubaha ikizame kimwe. Twagiye nkuko nabibwiye ubuhanzi bwanjye, performance ya mbere natangiriyeho kuri stage, ndavuga nshyize mu ndimi z'amahanga, ahantu hambere nakiniye imbere y'abaturage ni muri uyu mudugudu wa Samuduha. Umuntu uhazi ahambwire, narangiza kubimbwira ambwire n'umuntu umutoza wanjye, 5 ndahita mbimuha. Ambwira ahantu hambere nakiniye ahantu bakurikirana muri uyu mudugudu, ambwire n'umuntu wantoje ikinamico. Ntabwo njya muri byinshi, 5000 ndabimuha, ntihagire uko pesa. Ndakira abantu babiri kandi buri muntu ndamuha amasegonda 2. Uwa mbere nindi? Amasegonda 2. Ngwino hano, ni wowe wa mbere. Twagiye. Umudugudu wakiniye. Navuze ni uyu mudugudu niwo natangiriyemo gukiniramo ikinamico. Umuntu ambwire ahantu nakiniye ikinamico, ambwire n'uwantoje. Umutoza yitwa Papa Sava. Aha. Ahantu wakiniye. Yego. Nyiramiteme. Aha, urakoze, genda wicare. Undi ninde? Nta wundi hano? Oya, uriya ndamuzi n'ibyenda gusetsa nk'abandi bose. Nta wundi hano? Ninde? Salomon ni umuyobozi w'umudugudu, agomba nawe kwakira abaturage, ntabwo ajya byumva. Hano nta wundi, abakiri batoya nta wundi. Nawe batsinzwe 5 byari bisubiranye. Okay. Reka rero babwire, mbere na mbere nkina ikinamico nakiniye hano muri uyu mudugudu wa Samuduha. Mu rusengero hano rwa ADEPR aha hepfo, hari nko mu 1000. Afe ndagira ngo umuntu umutoza wanjye wantoje bwa mbere nawe ariyizi, ari hano turi kumwe, naze amfashe kandi mumumpere amashyi cyane. Turabashehuje. Muraho. Muraho. Turaho. Sawa rwose, intera ugezemo turabashimiye. Murakoze cyane. Cyane cyane. Uyu ni we wantoje hano muri ADEPR, nari umuririmbyi badutoza amakinamico gukina, nakinye imbere y'abakristo. Reka mbabwire rero ikintu cyantunguye cyane na n'uyu munsi nkigendana nacyo. Byari nko mu wuhe mwaka? Nko muri za 93 ngira ngo biraho, muri za 93 cyangwa se sinzi, nawe ndamutunguye, hashize imyaka myinshi, 93 ngira ngo. Murumva iyo myaka ishize. Ubuhanzi rero ni ikintu gikomeye. Mubona aba bana ababyinnye, abavuze imivugo, abagize, ni ikintu gikomeye. Ndagira ngo mbabwire, ni igihumbi umuntu yatanze hariya, ntabwo wabona icyo wishyuye umuhanzi, cyangwa se 500 gusa, ni inkunga mwaduhaye. Turabibashimiye cyane, turabasaba ngo muduhe inkunga zikomeye. Hari ibitekerezo, hari amafaranga, hari buri muntu afite impano ikomeye, mufite impano zikomeye. Muduhe ibitekerezo kugira ngo aba bana bacu, kuko ubuhanzi nabunyuzemo cyane. Reka mbwire n'aba bana barimo hano, aba bahanzi, hari urugero ugeramo ugatangira kumva ko wakomeye kubera ko babonye ko wa performinze neza, ufite impano nziza, noneho bagatangira kukubona no kukubonerana. Muranyumva neza? Nta kindi rero bisaba babyeyi, muhagarare kuri bano bana. Muramutse mubarekuye barabacika, kandi bafite impano. Byibura kuvuga ngo Nyiramitemeri utuye hehe? Sorry, DJ we utuye muri Nyakariro? Mu mashyamba mu muryango wa Desani Rwanda. Wabwiwe n'iki ko ntuye Nyiramitemeri? Ntabwo nari nkuzi neza, ariko nakubonye kuri filime, mama arambwira ngo uriya muntu atuye muri aka gace gusa bwa gace utuyemo neza. Nigeze kuvuga ni hari akantu kantunguye, sinzi niba ari umuyobozi wacu w'akagari, nari mu rusengero yari yantoje, nari muto cyane, nari mfite nk'imyaka nka 10 n'utundi turengaho. Umwe araza arambaza ngo Imana yawe ni nde? Naravuze ngo Imana yanjye ni mama na papa, kuko nari nkiri muto kandi ndi kuzamuka mu buhanzi, kandi numvaga ko ari byo. Maze gukura menya ko Imana ari Imana data wa twese uri hehe? Mu ijuru. Niyo mpamvu rero uru rugendo rw'aba bana barababona nkaho muri Imana yabo. Bazamure rero mubafate, bazamuke, bazamukire mu mpano nziza mubibafashijemo. Murakoze cyane, reka nere kubatindira kugira ngo dukomeze twishime kandi turyoherwe. MC Actor wacu watuye arakoze cyane, tumuha amashyi, akaba ari n'umuterankunga ukomeye cyane. Arakoze cyane, arakoze cyane. DJ.